Ngewe nitwa mumararungu. Reka ndivuga wese. Yego Reka rwose. nivuge neza. Wowe nta kibazo rwose. Ya. Ya. Mbambabarira ngiye kwivuga ariko ngiye naturutse mu nkambi ya Kiziba ku Kibuye ariko ubu ngubu ntuye mu Burayi. Mu Burayi ahagana ese ma. Imana iramfashije iramfasha ngera inaha mu Burayi ariko muri iki mu Burayi ngahe mu ke gihugu? Ntuye muri Denmark. Okay. Oh nakumenye da. Okay ni byiza cyane rwose. Komeza. Ubwo iwacu aho mvuka muri Congo njyewe mvuka ni mu ijomba ariko ntabwo ariho navukiye njye navukiye aho bita imiriki njye igitekerezo cyanjye rero nshaka gutanga nuko nyine ni byiza kuba mwaduhaye ijambo natwe abadamu icyifuzo cyanjye nuko bari abasaza bacu tugomba kubashigikira ntabwo nukuri ntago dusinzira natwe duhora tubasengera uko bukeye nuko bwije ya we twara tuva hariya mu Kiziba twara havuye muri 2020 2004 cyangwa 2003 dusubira igicanga niyo nigiye secondaire ndayirangiza turongera turahunga mu byukuri tugaruka mu nkambi tena Imana iradufasha tubona uko tugera inaha mu mahanga ariko hari bene wacu bakiri hari mu nkambi na n'uyu munsi nari ndi kubakurikira ahanga kuri za YouTube kabona ukuntu bari kwamagana bamagana nabareba noneho ama emosiyo y'abadamu aba hafi cyane amarira ahanga umuntu n'ukwirirwa ari kurira wareba ukuntu bahangayitse muri iriya nkambi Inkambi twayibayemo turayizi nimwe twakuriye ubwo nge icyifuzo kandi mirima yabo iri guhingwa nabandi inka zabo zaranyazwe ya n'ibyo rato inka zaranyazwe imirima nta mirima hari yabafite hariya ni nko kugasi umuntu abatuye na gasi mbese ntago wavuga ngo nahantu ho kuba inkambi buri muntu wese yayituye marayizi None icyo dusaba twebwe icyo twifuza twebwe abantu batuye inaha mu mahanga hari uwavuze ngo baravuze ngo basa nk'abegereye mu ijuru ni ukuri twese dushire hamwe ijwi ryacu turihuze abegereye ahantu bagomba kujya kuvugira ijwi ryabo rigatambuka Nukuri dushire hamwe tugende natwe tuje imbere ya za ambasade tubwira abo bigenewe duhagurukya pana kujya tuvugira hano ku maspace gusa ariko tudahagurutse ngo tuje kubiyereka tubiyereke tubabwira ikibazo gihari bakimenye ariko twahagurutse twagiye imbere yabo tubabwire naho kuvugira hano ku maspace ntacyo bimaze hariya mu nkambi abantu ubu ngubu noneho nibiryo njya numva ngo byaragabanutse nta kintu babona ari amafaranga ni makeya kubona umuntu cyane cyane urubyiruka abakobwa n'abakecuru badashoboye hariya muri iriya nkambi biteye agahinda cyane twebwe twa Imana yaradufashije tugera inaha mu mahanga ariko n'ukuri tuje dukubita hagati twibuke bari abantu bari mu nkambi niyo mpamvu twebwe Imana yafashije tukagera hano muri ibi bihugu tukegera abo bireba ababishinzwe tukaje imbere yabo tukababwira uko ibibazo bimeze asigaye tukareba ko wenda hari icyo bagira bafasha abantu naho kuvugira hano ku maspace tudahagurutse ngo tugende tuje kwerekana ikibazo cyacu ntacyo ngendumva ntacyo n'ukuri bimaze yego nubwo bimaze gatoya ariko ngende kubona icyaruta nuko twahaguruka tukaje imbere y'ibiro byabo tukaje kubabwira tugafata nurundana nubwo harimo benshi muri twebwe batabyumva badashigikiye bari abasaza bacu bari hari hakurya ariko ni ngombwa ko twebwe tubashigikiye tugomba guhaguruka tukaje no kubibagaragariza imbere y'amaso yabo tukababwira vis-a-vis naho ibyo kuma space yego nabyo bigomba kubaho ariko duhaguruke tugende n'ukuri
nibyo mbasabye rero nicyo nari nshaka kubasaba murakoze imana ibarinde mumara imana iguha umugisha ngabi urabona Louise urabona intambwe mwazanye aha ngaha kuntu zikomeye no kuri peruvise yakoze cyane kandi n'abandi babyeyi bajye baza abantu mufite bashiki banyu mufite abadamu banyu mujye mubatinyura ntabwo babyoroshye nyine kuri space kugira ngo ariko twese nuko byagiye biza ukumva abantu baravuga nawe ukumvugiza ishyaka nubwo byaba bitamenyerewe ariko ukavuga ati nanjye reka mvuge nsangire n'abandi ijambo ni ukuri ngabikiraho njyewe nkivugira kuri space bwa mbere ntibisanzwe njye nari nzi ngo ndimo ndabwira wawe undi mbajije gusa naho ndi no, ndi bwenda kugira ngo baraho so it's normal, that's good. Ubuzima buke abantu bagenda babimenyera bizuri sana. Rero wenda hari akandi kantu ntago reka mbanze mbe ndetse muraza kumumwanya. Oya, mbo nta kibazo ingabi gakomeze n'ubundi ariko ugakomeza ushyira kuri agapwe kuri i kuko wenda mu minota ingahe nta kibazo ufata iminota ako nturenze ibiri noneho. Ukomeza ibiri. Ni uko nari nanze kugira ntatambuka. Oya, Peter nta kibazo ni petit frère ntari ibi dufite uburyo turi bubyaranje ntari ibi aranakora conclusion nta kibazo. Sawa. Okay. Ibiri kabisa. Ya ntabwo n'ibiri ndi bigeze kubera ko kare hari space nagiyemo ni y'abanyamahanga. Numva ibintu barimo baravuga ati mu by'ukuri umuntu ni ukwigira. Ngira ngo n'abanani iki gihugu kiri kurwana na Israeli ngira ngo Gaza nangwa Palestine ya niyo barimo baravuga ati harimo n'abandi bantu benshi batandukanye ariko bari kuvuga ati ugiye kureba hari abantu bashaka kugira ngo bagaruze abandi umuheto kubera inyungu zabo cyangwa nk'ibi bihugu tuvuga nyine bikomakomeye kubera inyungu zabo bagashaka kugira ngo amaraso y'inzirakarengane aba ariyo bisasira hejuru y'inyungu zabo kandi nanone bitewe n'ubukoroni abantu bagize murabizi nyine igiteje ikibazo cyane muri Afurika nibyo by'ibibazo by'ubukoroni wenda nubwo no mu bihugu byo hanze hari abantu bagiye bakoronizwa ariko kubwe kwishyira hamwe no kuvuga byagiye bituma wa wundi washakaga kubapfunyagaza ashaka kugira ngo abarenganye bahaguruka rero abo bantu bafuze igitekerezo numva ni igitekerezo cyiza aravuga ati ntago tugomba kurebera duhaguruke twese banakomoza no muri Afurika aravuga ati no muri Afurika urabona ukuntu amaraso ari kumeneka hejuru y'abantu bashaka kugira ngo bo baharanire inyungu zabo hejuru ya bwa bukoroni bashaka kugira ngo abantu b'abanyafurika badukoronize rero nka gisegeti ngeze njya mwita na perezida kuko umuntu burya utuma igihugu gicura umuborogo mbona ko ari umuntu udanakwiye no ku giti cyanjye mbona ko ari umuntu udakwiriye no guhabwa n'iryo zina ry'icyubahiro ngo ni perezida kuko ntari kwiriye yakabaye perezida ari umuntu kuko ubwo bushobozi arabufite ashobora kuvuga ati reka ndebe ikibazo kiri mu gihugu cyanjye arabizi amateka barabizi bagiye basoma bazi ikibazo kiri hariya kwa ikintu tuzira ari uko imipaka yaduciriweho akabyirengagiza rero ntabwo ngiye nk'uwo nguwo mbona ko yagakwiye no kuba ahabwa n'iyo titre ya perezida cyangwa se n'iryo zina rya perezida kuko ntabwo abimerita rero ikintu dusaba ni ugukomeza tugashyira imbaraga hamwe two kwitinya duhaguruke byanze bikunze nidufatanya n'abari ku rugamba tuzabona uburenganzira bwacu murako urakoze cyane iyi topic kuko ivuga biratwigisha iki kuba impunzi imyaka irimo kurenga 30 mu by'ukuri kurenza imyaka 30 mu buhunzi ni agahinda ni ishyano ni umubabaro ni ibintu birenze kurenza imyaka 30 mu buhunzi ni imyaka 30 inkotanyi zamaze
hanze y'u Rwanda. Ni imyaka 30 yo kubabara, ni imyaka 30 yo gucunaguzwa, ni imyaka 30 yo kuba abantu bara ahantu hatitwa iwabo, kuba ahantu hatitwa iwabo ni ikibazo. Ni imyaka 30 yo kuba ibigwari, kuba ahantu ukahaba ukahabyarira abo byaye nabo bakabyara abandi ni ikibazo. Na agahinda dufite ntabwo byumvikana. Mu by'ukuri kandi igisubizo nanone kiri muri twebwe, ni twebwe twakagombye kwibaza, twibaze tuti byagenze bite kugira ngo tumare imyaka 30 mu buhunzi ducunaguzwa, tubabazwa, inka zacu zikamwa amata akanyobwa n'abaduhiga, inka zacu ziribwa n'abaduhiga, imirima yacu ihingwa n'abaduhigwa n'abaduhiga, igasarurwa n'abaduhiga, amazu yacu ituwe n'abaduhiga. Ni ikibazo gikomeye. Ese twebwe turibaza iki? Ese bidusaba iki gutaha? Kubera iki duhera ishyanga kugeza ko kugeza tugeze imyaka 30? Umugabo w'imyaka 30 aba igikwerere mu by'ukuri kubera iki? Kubera iki byagenze bite? Ese bisaba iki? Bidusaba iki kugira ngo dutahe? Nagahuma munwa, nagahinda, n'umubabaro. Ntabwo byumvikana. Imyaka 30, umugabo w'imyaka 30 afite abana bangahe? Ese umugore w'imyaka 30 afite abana bangahe? Kubera iki byaje bite? Byatewe nande? Ni twebwe tukwiye kwibaza iki kibazo, kuko ni twebwe bireba. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umugabo arigira yakwibura agapfa. Kubera iki abantu tuza tukicara tukumva inkambi ntacyo ese tukumva inkambi ntacyo ntacyo zitubwiye? Bavandimwe, reka mbabwire ngo ntabwo tuzakwiye guhera ishyanga, ntabwo dukwiye guhera mu nkambi. Tugomba gutaha, kandi tugomba gutaha ari twe tubigizemo uruhare. Abana bacu nibareke gukurira mu nkambi ngo barongoreremo, barongorerwemo. Nibagende bafate iya mbere, bamanuke bagende nabo bafate intwaro, bashoboye bafate intwaro, bafashe bakuru babo barwane, barwanira igihugu. Abashoboye nitumanuke turwanira igihugu, abadashoboye nidutere inkunga urugamba uko tubishoboye. Umuntu udashoboye kugenda niba ufite ibihumbi 10 bitange, niba ubifite ibihumbi 20 bitange, niba ufite ibihumbi 50 bitange, niba ufite ibihumbi 100 bitange, ukorere iwawe kugira ngo byibuze nudashobora gutaha umwana wawe azatahe. Tureke kuzahera mu mahanga ngo nabo tubyaye bahazahera imahanga, n'abazukuru bacu bazahera imahanga, n'abazukuru bacu bazajye babaza ngo ese twakomokaga he? Nitwibaze, twicare twibaze tuti mbese amaherezo yacu ni ayahe? Ese turatakirane? Ninde dutegereje ko tugirira imbabazi? Kw'amahanga kwatakambye tugataka, badufashije iki? Abari muri Amerika da, abari mu Burayi ngaho, ayo ubwo Burayi murimo n'Uburayi murimo, Amerika murimo n'Uburayi murimo, ese bayobewe yuko aribo babakuye mu nkambi? Ntabwo bazi ko aribo babazanye se? Hashyirisi ikorera nde? Ntabwo ikorera oni? None se uyu munsi babafasha iki? Ntabwo birirwa babakwena? None se iyo baturya bakadutwika, badutwika isi itabona, baturya se isi itabona? Ubu ngubu twabaye inkoko, duhindutse ihene n'inkwavu by'abandandi. Abahutu bo muri Congo n'andi moko ntavuze bajye birirwa baturya ku karubanda. Twahindutse ihene, twahindutse ibiribwa. Bavandimwe, mureke dukanguke tumenye yuko umugabo yigira yakwibura agapfa. Ntabwo tuzahera ishyanga, ntabwo ari twe bigwari bigize iyi si.
dukwiye kwirwanirira tukirwanaho uko dushoboye kandi burya nuwibwira ko adashoboye burya arashoboye niba udashoboye kujya ku rugamba ohereza umwana wawe niba udashoboye kohereza umuhungu ohereza umukobwa niba utashoboye gukora ibyo byose ohereza ibihumbi cumi cyangwa ugurisha inka kuko izo nka n'ubundi barazirya bazirira ubusa ese uyigurishije samu nubura byose ohereza amasengesho amasengesho burya imana ifasha uwifashije ntabwo imana ntabwo ajya gutakamba ntabwo tuzaba nk'abarundi biriya bintu biriya bya jeno neva ajya yirirwa atakamba yikoreye umusaraba ntabwo tuzikorera imisaraba umusaraba ntawe uzatugeza kuko umusaraba twara wikoreye imyaka mirongo itatu urumva ibintu byo kujya gusirimba tugasaba imana ngo mana ushobora byose babivuze ukuri ngo abanyafurika bamara umwanya bawumara mu rusengero aho kuwumara bicaye batekereze igishobora kubakiza umuruho n'ibibazo bafite ntabwo dukwiye kumara umwanya dutakamba dusaba imbabazi abatatugirira imbabazi niduhaguruke dukore oke reka noneho mbabwire ibintu bifatika ukoresha umunota umwe ihangane ukoresha umunota umwe samu mbabarira rwose ariko ni byiza kuvuga byiza ntabwo nabona uko mbegereranye nabyo ariko bitewe n'igihe mfite n'igihe biragoye ukoresha umunota umwe mbabarira buretse gatoya abantu bari muri amerika mbese nta bantu dufite bize nta bantu dufite bazi bize bafite za masters na za phd ni mugende mukora amashyirahamwe mukore organizations mwishyire hamwe mwandike inzandiko muzijyane muzishyikirize leta ya amerika abari mu burayi nimugende mwandike mushyikirize inzandiko ibihugu murimo mu burayi muvuge akarengane mufite muri congo muvuge akarengane abatutsi bafite muri congo mubikore mukoreshe amashuri mwiza mukoreshe ubumenyi mufite urumva mureke kwirirwa mwirirwa mugenda mu mamodoka ibyo ngibyo byose ntacyo bizabamarira kubera ko wakwitwa umunyamerika uzaba umunyamerika muri pasiporo ariko hazaba handitsemo ngo ni umunyamerika w'umunyekongo murakoze samu nguhaye amashyi y'umutima gusa ibyo uvuze niko kuri kandi niko kuri kuzuye imana iguha umugisha